omuswa omusiru asenyi yaja akubaki yava izo politike zo gutongana no gutukana izo ndumva nta uzageza abantu nuyifite amenye ngo rwose ahubwo nagane abasaseridoti bamurambureho ibiganza ndashaka nkubaza wowe uzuka tubwira ngo hariho amoko atatu hariho ibiki buri ya rubavu niba rwaravuyemo ari uruhutu twese turaba hutu niba rwaravuye mu muhutu twese turaba hutu buri ya rubavu niba rwaravuye mu mutwa twese niko turi buri ya rubavu niba rwaravuye mu mututsi twese turibo hari nibyo nibaza yo turimo hariya kuri simesiye kwirimbi hari giye dushingura nk'umuntu kuva abantu baravuga bati nyamuneka abantu bakaburuga basaza bakecura ba inkumi zikaburuga zituye umuntu hari umutagatifu uyu muntu hari imfuru uyu muntu hari inyangamugayo ukahava ko kuvuga uti byanga bikunda iri juru bamutatse hariya muri dusoma misa yaba ribonye hari kukumva nabandi po sicyo cyagenda n'ikigende n'ikigire gutinze yari yaratinze yararageze gute kubera iki nuko hari ibikorwa bitabaye byiza kuri we mwene data ndagukangurira kubaka imbere ahujya umuswa umusiru asenyi yajya akubaka iyava umusiru otari n'amagezi azimba java yubaka hava agasenya aho arimo kujya ako kantu nanjye mu kandi ni ka inspiration nguhaye umuswa yubaka aho yava agasenya aho ajya iryo ni kosa rikomeye ku muntu kandi ni isomo rikomeye ugomba kumenya aho njya ndahubakane ni inyigisho ikomeye cyane ngira ngo nibutse abadukurikiye muri kano kanya ko turi kugirana ikiganiro na Pastor Reverend Rwema Fidele hanyuma nagira ngo mbibutse ko turi kuganira ku Mubavu TV online niba utarakora subscribe wayikora mu rwego rwo kugira ngo ujye ukomeza kubona ibiganiro byacu mu buryo bukoroheye bitakugoye kandi turabishimira cyane kuko mwamaje kubikora hari n'abandi batarabikora kandi nabo turabashimira kuvuga ibiganiro byacu bakurikira hari rero abantu bagira ikibazo cyo kuvuga ngo ngo ntago nakora subscribe kuri channel wenda kandi nayikunda ari akavuga ati ntago nshaka kugaragara wenda n'urugero ariko nagira ngo utangarize mubwire ko uramutse ufite izo mpungenge hari n'ubundi buryo ushobora kubikoramo hari ushobora gufungura email ya kabiri ukaba ari ukoresha gukora subscribe birashoboka yawe usanzwe iri principal ntwikoreshe ntacyo bigutwaye ntacyo bitwaye ariko ushobora gukoresha indi email ya Gmail usanzwe uyifite indi ushobora no gutunga indi ya kabiri ntacyo bitwaye ushobora no gutunga ya gatatu n'iya kane ukaduha subscribe nta kibazo bitewe n'uburyo umva wadukunze n'urukundo wadukunzemo ibyo nabyo ntacyo biba bitwaye hanyuma rero pastor mu by'ukuri hari icyo wakomojeho uvuga uti abapasteri ugasanga barafitanye amakimbirane ariko muri iyi minsi hari ibibazo turi kumva bihari biri mu bapasiteri twavuga hari nk'ibibazo biri mu itorero rya ADEPR ntabwo tugira ngo ari abari byo tuvuga ariko hari ishusho ni ibintu biba biri kuri online birasirikira isi yabaye mudugudu ikintu kibera aha ngaha ejo kikaba cyamenyekanye kikabera ejo kikaba gutyo nta kintu kikihishira umuntu akibaza ngo aya makimbirane ejo bundi twumvaga abayisilamu bari mu makimbirane bamwe ngo bafungishije abandi abandi ngo baseze bava muri isilamu ibyo ni ibintu byose bisa nk'aho ni ibibazo byadukiriye imyemerere y'abantu batandukanye ibi bintu abantu barahangana bate nabyo icyo mvuga twebwe reka turebe nakubwiye ngo turebe aho tujya abariho twubaka ayo makimbirane aba cyane cyane usanga ashingiye ku mishahara
ashingiye ku myanya ashingiye ko naza kuba ari we rigo representative ari we uzahabwa iriya modoka ya VAT ari uzahabwa inzu nziza yo kuba mutorero ryimwishyurira cyangwa rimuguriye cyangwa se amafaranga y'imperekeza itorero rizamuherekeshereza mu gihe yagiye muri retire mu kiruhuko kizabukuru donc ndashaka kubwira iki ngiki kwebwe nk'abakristo turiho gusenga reka nkubwire ijambo rikomeye itorero ikimana dusaba twebwe dusaba gusenga kuko tubona itorero ryajyaga kumenya ibizaba mbere ariko uyu munsi bitugeraho akaba ari bwo tubimenya muri make twataye umurongo cyangwa se twataye indangagaciro zacu za gikristo ni twebwe iyo umuntu asenze abasha guhishurira ngo hatari umwuka w'Imana uhishura ngo abantu bigire ibyigenge n'ibyigomeke ndashaka rero mvugira ijambo ntabwo Imana iduhamagariye kugira ngo dutongane kugira ngo dupfe imishahara kugira ngo dupfe amamodoka kugira ngo dupfe imitungo kugira ngo dupfe ibyubahiro ikintu abantu bapfa bapfa icyubahiro bapfa icyubahiro ngo nkomere ngo ngire gute ngo ngire mbe nta no icyubahiro ntabwo kizajyana umuntu mu ijuru ubutunzi kuba ufite amafaranga menshi kuri account yawe uribeshye amafaranga ushobora kujya muri supermarket ukagura icyo ushaka ushobora kujya gutura muri karitsiye ushaka ushobora kwivuza mu ivuriro ushaka ukaribyariramo ariko amafaranga ntashobora kuguha amahoro amafaranga ntashobora kuguha ijuru hari ibyo ataguha twebwe rero ikimana idusaba no kubika ubwo butunzi bwacu ahatagera ikagungu n'ingese ubutunzi bwawe uzabubika ute ufashe imfubyi ufasha abapfakazi ujya muri za gahunda za leta zo gufasha abapfakazi zo gufasha imfubyi zo kugira gute zo gushishikariza abantu ubumwe n'ubwiyunge no gukunda igihugu niho Imana izakubona ko hari aho urimo kubitsa kububitsa muri sefu runaka zo mu nzu zawe mu mabanki akomogagira amakonte bloke no ibyo ngibyo Imana ikubona nko wigwizaho ubutunzi yahaye isi urumvishije ibyo Imana igushaka ishaka icyo ufite kigabane na mwene so Tewo kigabane na mwene so ntuzavuga ngo ukunda Tewo mutarasangira icupa ry'ifanta mutaramugura agacupa k'ifanta cyangwa se umugurira umugati umugire uti shira abana ntabwo uvuga ngo wamukunda Imana ikidushakaho ni urukundo natwe abashumbira dutegeka gukunda abo tuyobora ijambo ritubwira ngo tube nk'ako Kristo akunda itorero rye akanaryitangira ngo urupfu rw'agashinyaguro rwo ku musaraba twe gukunda twe kuba mu itorero kuko dukunze ibyo itorero iduha biriya baduha iriya VAT ivuye mu maturo twatu abakristo batuye ivuye mu kwiyuha icyo ivuye mu cya cumi batanze rero niba uri umushumba w'itorero cyangwa se uri umukozi w'Imana winezezwa no kurya ibivuye mu maboko ibivuye mu mbaraga mu byuya mu byunzwe by'abagaragu b'Imana by'ababandi bari hasi icyo gihe Imana muzareba niki muzarebana ijisho ritari ryiza Imana izakureba ijisho ritari ryiza kandi ndagira ngo nibutse umuntu nta cyaha gisaza imbere y'Imana nk'uko leta zivuga ngo icyaha ntigisaza ni ukuri imbere y'Imana icyaha wakoze ntabwo gisaza cyakorwa kibasha kubabarirwa kigahanagurwa n'amaraso ya Yesu ariko ingaruka y'icyaha inkovu irakira nako igisebe kirakira ariko inkovu ntikira niko kimera ingaruka y'icyaha tubona Dawidi yamaze kubyara umwana na Mukauri ya Betisheba ngo yagiye gutakamba ngo umuhanuzi Natani araza aramubwira ati nyamuneka ati byagenda ati atamasengesho arimo yavemo ati umwana nta kizamubuza kugira gute kubaho gupfa nako yarapfuye ubwo rero ndashaka kukubwira icyaha ibintu byose mukora ijambo ravuga ngo nzabikugarurira imbere y'amaso yawe mureke twiyubakira igihugu mureke dusengera igihugu cyacu mureke dukunde igihugu cyacu mureke dusengera itorero dukunde umuntu wese wamakaza urukundo uwo ngo tumukunde haba kuri iyi si haba muri iki gihugu haba muri East Africa haba yaba ari mu itorero yaba ari mu gihugu umuntu ugira urukundo uwo ngo tumukunde kuko arakora icyo roromodo wacu nk'itorero ari Kristo icyo yakoze nicyo yadutegetse itegeko yadutegetse Bibiliya yo inavuga ko Kristo ari urukundo n'urukundo Imana n'urukundo so mu bivuze ngo
abantu bajya gushakira imana kuri bajya kwishakira nkuvuga ngo imana iri hagati yacu iri muri twebwe ariko ugasanga umuntu ari kujya kuyihigira handi mu bindi bintu bitumvikana nyamara geste yo kuyibona cyangwa se ikimenyetso cyo kuyibona nta kindi n'urukundo erega iyo ngukunze mba nkunze imana jambo riravutubwira ngo ari kuzakunda imana tutazi ngo kandi mwene sote wo wamwanze mwirirwana mwirirwana to ubu ije tumaranye umaze kumenya niba ngukunda cyangwa ntagukunda umuntu ukunda ntiwamugambanira never umuntu ukunda uramurwanirira umuntu ukunda ngaruke kuri bya bindi bya mama Charlene umuntu ukunda wamushaka ari aremaye wamushaka azi gutera urubariro cyangwa atanabizi ntabyo uzavuga ngo ngo ngiye gushaka ngo abasore bari yamatize bateruye ibyuma ngo abari bo bangira no umuntu ukunda yaba impumyi yaba yaravutse afite ubumuga bw'uruhu yaraba yaravutse afite ubumuga bwo kutabona uramukunda ukavuga ukaba proud yibyakora yibyavuga yavuga ijambo rimwe ukavuga uti wa ugakoma amashya akaba ari ukoma amashya kuko uwo muntu uramukunda nanjye ariko nkunda Kristo hanyuma iyo urebye wenda nk'ibyo bibazo byose biba n'icyo umuntu yabifataho umwanzuro umwanzuro ubundi aba ari uwuhe muri ibyo byose ego umwanzuro si ukurwana umwanzuro si ukusebanya umwanzuro urahari Bible dahore Bible Bible ngiyi igitabo cera ngiki kirahari harimo umwanzuro w'ikibazo cyose ufite harimo umwanzuro w'ingorane zose ufite harimo umwanzuro washaka uburyo cyuyobora ibintu washaka uburyo cyukiranura ibintu birahari hano harimo ubwenge the livre de sagesse harimo ibitabo by'ubwenge harimo ibitabo bivuga ubuhanga bishobora kugufasha gucukumbura rero dukundane ngaruke no kurukunda abantu nibakundana hari igihe njya ndeba nka commentaire z'ikiganiro abantu ugasanga umuntu atanze ikiganiro yatanze igitekerezo ugasanga umuntu arimo kuvuga yamutuka ibyo we yagize imbaraga zo kuvuga ibyo kiriya kiga we na hoteli ntabwe turebe cyawe tugukoso natwe tumenye yadukosoye hahandi natwe tugukosore ndagira ngo mbibutse ko mukomeje gukora iki kiganiro tugira na pasiteri ni Reverend Rwema turi kuganira ku bintu bitandukanye twaganire kuri mama Charlene tudashaka kugira ngo tumusenye aho dushaka kugira ngo turebe icyakubaka abantu kuko ubundi abantu badukurikirana babizi neza umubavu niyo nshingano zacu ntabwo turi abahanga muri byo ariko mu byo tuzi bikeya tugomba kubifashisha abantu badukurikira shaka ko abantu baba mu mahoro bagatura batunganye batuje ibyo bintu byo gusenya nayo by'ingo n'ibiki byose bikarangira abantu bakabana neza hanyuma pasite ndagira ngo noneho tukomeze ikiganiro cyacu tuganire ariko njyewe hari ibintu ntajya nemera cyane nk'imvugo zikunda gukoreshwa hari igihe abantu benshi bavuga ko bazikoresha bari gukora propaganda ariko yansubije amaso inyuma nkareba ibintu twaciyemo nk'abanyarwanda babaga mu gihugu n'ababaga hanze y'igihugu cy'u Rwanda guhera muri za mirongo ngira ngo nk'ishyaka riri ku butegetsi ryatangiye gukora mu mwaka w'ibihumbi 1987 ubwo ryafunguye wareba ukibaza abantu hari imvugo zakoreshwaga icyo gihe leta yari ku butegetsi yajya ikunda kuvuga iti abantu ziriya ni inyenzi ni abantu nyine urumva babagereranya n'udusimba no mu gihe cya jenoside kigeze abantu babahindura inzoka baravuga ngo ni inzoka ku buryo wumva ko kwica umuntu ari nta cyaha ukoze ari ukwica inzoka urumva iyo ni ibintu abantu bagiye bateguramo abandi mu buryo buhishe abantu ariko ntibamenye ibyo aribyo ntibasobanukirwe ibyo aribyo ejo ni ndwo navugaga ntariko abanyarwanda ni iki dufite ni indwara kiturwaye ituma umuntu yifata akavuga ngo umuntu akavuga ngo uyu ni ikigarasha uyu nguyu ni interahamwe azi ibintu byakoze uyu nguyu navuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa se arwanya leta wenda bitewe nuko yavuze ibintu wowe utumva kimwe nawe nkavuga ni nk'abashumba nk'abapasiteri ibi bintu bamubona mwumva wenda bagafata nk'umuntu kubera ko bamaze kumusiga nk'ikarita yo kuvuga ngo ni umuntu wenda ufite ingengabitekerezo ya jenoside
umuntu yavugana nawe bagahita bavuga ati ni tante we mu byukuri ibi bintu pastor iyo byumvishe nk'umushumba umva biganisha hehe umva ari ibiki ndagira ngo mvuge iki politike turimo politike y'iki gihe hari uburyo ukina politike nubwo njye ndumushumba cyangwa ndumukozi w'Imana ariko hari politike ishaje ubu hariho politike rismate nziza rwose abantu bakina politike nziza niyo gukunda igihugu politike nziza iriho niyo ubumwe n'ubwiyunge politike nziza ibihugu birimo ibihugu byanze ku Rwanda ibihugu nta ntambara nta muntu ugishaka intambara abantu bazi ko intambara isenye itubaka hariho ahubwo ikintu cyo guhangana n'ubukene numva ikintu aho kugira ngo umuntu abone mugenzi we amwite amazina ashaka amuridikiriza numva ahubwo ashobora guhangana n'ubukene kuko ubukene nicyo kintu niyo nyamaswa niyo monster niyo nyamaswa y'inkazi duhanganye nayo tugomba guhagura tukarenga niyo ideology ivuga abantu ngo nibi nibi twebwe tukareba ko turi one people different colors nkuko daki tutaga bifuse but one people tukaba umuntu umwe tukamenya ko turi umuntu umwe dushobora kuba turi region zitandukanye umwe from west from east from north from south but we are one people turi umunyarwanda igihugu kiratushishikariza kuba umunyarwanda ubunyarwanda kuba umunyarwanda ni ukurenga ubutwa ni ukurenga ubututsi ni ukurenga ubuhutu nicyo badushishikariza baratubwira ibyo ngibyo ibyo byatugejejeho ni habi turahabona byadukururiye mu kwicana byadukururiye mu gusenya igihugu ubukungu bw'igihugu burangirika rero icyo nshaka kuvuga analyse yanjye ndashaka kubwira buri muntu wese kurenga urwango kure politika y'urwango ntacyo yageza ku muntu kubona umuntu kamwita akanyamaswa tuzi icyo byakururiye igihugu tuzi intambara yabaye tuzi abantu bahatikiriye tuzi ingaruka zabyo kubona umuntu kamwita donc iyo umuntu utangiye kumwita izina rimusebya ukamusebya ntabwo ari byiza ahubwo tugendere muri ya politike ivuga ngo turi umunyarwanda kuba uri umunyarwanda ni byiza ntuyobowe ubwoko bwawe niba bunahari uretse ko nta nk'ibyo bimaze iki nabijyana ku iduka nkabihahisha abana banjye bakarya nabijyana kuba icyo ndicyo ikintu kinezeza nuko ndi umukristo namenye kristo namenye imana bikampara imite yo gukora ikintu kibi bikavuga ngo gukora ikintu kibi ntiwabishobora kubera ko nzi uwo nitiriwe donc nuwumva ko umuntu ari umunyarwanda mweneso ntabwo uzamurebamo bya bintu byahashize iby'abazungu badushyizemo ku mpamvu zabo ku nyungu zabo ahubwo uzavuga uti mwene mwe uyu nguyu ni mwene wacu ni amaraso yanjye hari ikintu njya mvuga abantu bibeshye nk'abizera ndazi ko abantu benshi muri iki gihugu bizera imana bazi bibiliya batunze bibiliya meme na Quran irabivuga kuko ivuga ku muntu wa mbere umuntu wa mbere ari we sekuru w'abariho ari we Adamu imana ngo yaramubonye ngo iravuga ngo si ngombwa ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye ngo ifata urubavu iruhinduramo umufasha ari we Eva iramubwira tuyu nakara ko mu mara yawe azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo ndashaka kubaza wowe uzi ukatubwira ngo hariho amoko atatu hariho ibiki ruriya rubavu niba rwaravuyemo ari uruhutu twese turi abahutu niba rwaravuye mu muhutu twese turi abahutu ruriya rubavu niba rwaravuye mu mutwa twese niko turi ruriya rubavu niba rwaravuye mu mututsi twese turibo abantu bizera bibiliya rwose ikintu ntabajije ntajya mbaza n'abantu ntajya mbaza ntajya nanatindaho wenda uretse ko amateka agenda kwereka ati wenda wari iki niki ariko icyo kintu ntabwo njye nkitindaho meme no kujya gushaka umugore sinavuze ngo uyu niki meme no kujya ku no none se ntabwo twabonaga mbere y'aya mateka mabi yagwiririye igihugu y'iri shyano y'iri amarorerwa yagwiriye igihugu tubona umuhutu n'umututsi bashingiranwa
hari ikintu dukura mu mateka iyo bavuga kwibuka turibuka ariko tukanafata n'ingamba tukavuga duti ibi bintu niba byaradukuruye muri aya macakubiri reka twifatira izina ritubereye biduhaye amahoro twiyitirwa ibi ngibi nibyo biduhaye amahoro nibyo bizatuma tuba umwe tukuba ku Rwanda twifuza nkuko igihugu gifite siroga ivuga ngo twubake igihugu twifuza kuraga abana bacu izo politike zo gutongana no gutukana izo ndumva nta uzageza abantu nuyifite amenye ngo rwose ahubwo nagane abasaseridoti bamurambureho ibiganza cyangwa asasabe n'imbabazi cyangwa se nahindukire avuga atari ko ntabwo ari byo koko niturenga ibintu hari ibintu dukwiye kurenga niyo mpamvu mbabwira abanyamatorero dukwiye guhaguruka tugahaguruka tukereka abantu tukabereka imbabazi tukabere ku rukundo tugafatanya n'ubuyobozi tukigisha abantu rukundo tukigisha abantu gukunda igihugu si ugutukana gukunda igihugu si ukumva kufite imbaraga gukunda igihugu si ukumva no gukunda igihugu ndamutse nkubwiye amasengesho nsengera igihugu wasanga wutongana nkikurusha nkurusha kugikunda ndamutse nkubwiye amasengesho nsengera ubuyobozi wasanga nkurusha kugikunda nziko amasengesho ari azatuma twubaka igihugu nziko imana ari izatubashisha kubaka igihugu twifuza abo bana bacu bo tubyaye tukabaraga igihugu cyiza tukababwira ngo bana bacu dore urwanda rwacu dore urwanda rwabaye muri ubu buhamye mu buzima ariko doraho turugejeje dukwiye kurenga politika y'uturere uvuka burasirazuba akubaha burasirazuba uvuka amajyepfo akubaha amajyaruguru donc buri muntu wese akubaha mugenzi we itoro ntabwo turi mu ntambara y'amatorero y'amadini umusilamu ndamwubaha nubaha imyemerere ye nubaha imyizerere ye twese turagongana tukavuga duti ariko yanyuze muri muhammad undi ati yanyuze muri yesu kristo ariko tukagana ku mana imwe tukayemera iyo mana rero nibihari reka twirinde ibyo byindi by'amatorero niba uyisenga upfukamye usenga aha uyisenga ahagaze byiba imbogamizi y'uyisenga apfukamye uyisenga apfukamye byiba imbogamizi y'uyisenga ahagaze twese inzira itujyana ku mana ni imwe ni ugukora ibyishimo ishaka waca muri muhammadi waca muri yesu kristo n'akazi kawe twebwe iyo nge navutse ndi umukristo navutse ku muryango w'abakristo nkomeza niyo nzira ntabwo rero uwo Yesu Kristo niwe nakomeje numva ijambo rivuga ngo Yesu Kristo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo nta uzajya kwa data namujyanye na n'uyu munsi ndacyayiyoboka ariko si ukuvuga aribo bazajya mu ijuru bo no naje gucukumbura nsanga n'abasilamu bakora ibyo gukiranuka hari umuririmbyi aririmbye ngo amubahanga yose abubaha imana bagakora ibyo gukiranuka Imana irabemera haleluya mu mahanga yose abo baha imana bagakora ibyo gukiranuka Imana irabemera Imana irabemera yaba umusilamu agakora ibyo gukira Imana iramwe yaba umudivantist mu seventh day yaba umujehova witness yaba umuorthodox yaba umukatolik church yaba umupresbyterian church yaba anglican church yaba protestant churches abo bose Imana irabemera burya na Paulo yabyandikiye Timoteyo mu rwandiko rwe rwa kabiri mu murongo wa 19 arambwira ngo icyakora urufatiro rw'Imana yacu ruracyahagaze kandi rwanditseho ngo uwiteka azabe noneho aramubwira ngo icyakora umuntu uwo ari we wese uvuga izina ry'Imana ave mu bidatunganye icyo nicyo rero twakabaye tureberaho icyo umuntu uwo ari we wese aho yabasengera hose kuko hari imyumvire yaje mu bantu abantu biyumvisha ko aribo bazajya mu ijuru aribo bantu nyine bakaze bazi mu by'imyizerere ariko icyo gihe Pawulo ashaka kumumara impaka amubwira ati witonde witeka we abantu be arabazi ahubwo umuntu wese ntabwo arobanuye umuntu wese uvuga izina ry'Imana ave mu bidatunganye
uwo ni wo murongo mwiza ufasha abantu no kuba barekana amakimbirane n'intonganya bagirana kuko abantu sanga hari abagirana impaka umwagashaka kudefenda ibyitorero rye ndagashaka kudefenda ibye nyamara imana yo izabayo irabazi bariho n'ikimenyetso cyane rwose yabashyizeho ikimenyetso ubwo rero twavuga ngo icyangombwa abantu nuko bava mu gatangaza dufite leta yadushyiriyeho komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge irangije ikora n'ikintu kizishyiraho musenyeri ishyiraho n'umugabo ubona wiyoroshya uca bugufi Fidele Ndayisaba kugira ngo bakorane donc ndabona tugifite akazi tubasaba abanyakubahwa kugira ngo murusheho muhaguke mukoresha amatorero abayobozi b'amatorero b'amadini turusheho kwimakaza ubumwe n'ubwiyunge leta yadushyiriyeho tubwira abantu kurenga amakimbirane kurenga amacakubiri babirenge nk'uko dufite ibyo twarenze babirenge noneho twigisha abantu ubumwe kuba umuntu umwe ikintu cya selfish cyo kuba kubanyamwigenda kwikunda egoisme egoisme so tuyirenge ahubwo tubashe kumenya iki tubashe kumenya ngo umwene data nturanye nawe akeneye iki bibiliya itubwira nukunda umuntu ntabwo uzamugambanira nukunda umuntu ntabwo uzamuroga nukunda umuntu uzamukunda nk'urugingo rwawe ibyo bintu rero ndagira ngo mbabwire bene data igihugu cyacu turifuza kibi igihugu kigendwa nkuko tubibona amanama mpuzamahanga uretse covid yatubangamiye twabonaga amanama mpuzamahanga arimo kuza mu gihugu twabonaga abayobozi b'ibihugu bitandukanye baza mu gihugu tukagira nabo tubona ngo baje kugira gute ingendo shuri rero kugira ngo tukomeze twereke abantu ko hari icyo twashoboye reka tubereke n'ubumwe n'ubwiyunge reka tubereke n'urukundo reka tubereke ko Imana yaduhaye umutima wo kubabarira no gusaba imbabazi yego ubumwe n'ubwiyunge buri muntu wese abwimakaze kunda umuturanyi wawe kundi umva umuturanyi wawe ni umuzimyamuriro wawe wabugufi uwo muturanyi niba atageze icyo afite mufashe bibiliya irabivuga umuturanyi mwiza kurutira umuvandimwe wakure mu migani rwose arabivuga haranditse niba umuntu uyo muturanye abashobora kugutabara mbere y'uko umuvandimwe wawe muvuka azaturuka ibutari uzaturuka heza azakugeraho kuko nta n'amahirwe uzi neza yuko ari bugere mu nzira ntahure n'ikintu kimubuza kuba yagutabara so rero abantu baturane bahuje bakundane uzi umutima bakundane hari akantu gato yamerutse kubona kumu ukuntu umuntu apfa n'umuntu wari urimo yica undi aramutema iyo shusho yanze kumva mu mutwe biranye nkajya mbibona ngira ubwoba nahise ntekereza ikintu ndavuga nti koko abantu b'abanyarwanda babonye ubwicanyi bwabaye muri 1994 jenoside yabaye uburyo byakozwemo abantu uburyo babicaga ndavuga nti aba bantu aba banyarwanda nirirwa mbona batukana babiba inzangano aba banyarwanda ubundi bazi ibintu babakina nabyo bazi nkagira ikibazo nkatekereza mvana ariko aba bantu bashobora kuba ari abinjira gihugu nimvuga abinjira gihugu ni abantu baje mu gihugu ngiye kuvuga batigeze baza byibuze barwana batigeze baza batari bari mu gihugu ngo babone ubwicanyi bwahabaye noneho baba bakaza ibintu bimaje kujya ku murongo bakagera nko mu Rwanda naho muri za 1986 nabwo bagashyikira Kigali kuko 1987 bari bari nka za Cyangugu na za Majyaruguru za Ruhengeri za Musanze ubu ngubu bo babonye ibindi kuko hari intambara y'abacengezi ariko umuntu akibaza aba bantu bigize babona ubwicanyi bwabaye mu gihugu ku buryo bashobora kubiprovoka ibintu bagakomeza kumva niba umuntu yapfuye bakabyishimira aba bantu bazi urupfu sinzi umuntu ubundi ntago ibi bintu byakabaye bigera ku kiri iki kigero kuko ubwicanyi bwabaye mu Rwanda jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 n'abandi bantu bapfuye bari gufata igihugu ubwo bwicanyi burahagije nta bindi bintu byari bikwiye kongera kubaho rwose abantu bari bageze mu gihe cyo gutuza bakarya bakaryama bagasura bagasinzira ariko ngo abantu basigaye bavuga ati dufite umutekano ko nta mahoro dufite byakabaye se biba gutyo
nje ngira ngo ibyo ni nk'ibyo mbona nje ubwanje binantera imbwoba bikananira n'impungenge kavuga ntariko aba bantu bavuga ngo ni ntore baramutse bavuze bati ngaho mwatake mu bigarasha abo bita ibigarasha abo bantu babasiga koma mbona ibi bintu bishobora kuzafata indi ntera abantu badatekereza mu byukuri nibubaka ikintu gukunda igihugu umuntu wari wese ya yakunda igihugu bitewe n'uburyo kimufashemo kandi nta n'umuntu ushobora kwanga igihugu ariko abantu nibakore ibyo bagomba gukora bareke zamunyangire nazacishwa ha n'ibindi bintu byose byabakururira inzangano zidafite ishingiro Pastor rero tugana ku musozo wenda ubikigana twagiranye hari nk'ubutumwa wagira watanga muri iminsi turi mu bihe bikomeye bya corona uko iminsi tugira ngo igiye kuba myiza ahubwo tugenda tubona igenda irushaho mu urajya kureba ugasanga abantu bari kureba mu mastade bicaye kubera samaya yabananiye wenda ejo hazaza aho na saa 12 nta wamenye cyangwa se banavuga bati turafunze ugasanga hari ibintu abantu bashobora kugirwaho inama n'uburyo babyitwaramo kuko iminsi yo ntago turimo ari myiza iminsi turimo ni mibi rwose ya ndakomeza gushimira ikinyamakuru Umubavu TV kidahwema gukora ubuvugizi kandi ubuvugizi tukabona bubyara n'umusaruro ndasaba ubutumwa ndimo gutanga ndabanza gusaba abantu gukundana bakundane nk'uko Kristo yakunze itorero umuyobozi akunda uwayobora nk'uko Kristo akunda itorero umushumba umupastori umupadiri akunde umuyobozi wa umuyoboke w'itorero rye cyangwa idini rye shehe mufuti archbishop perezida w'itorero runaka akunda umukristo ayoboririya ntama ayirinde kurorongotana dukundane bene data ndababwira gukundana kuko tuza akamaro ko gukundana umusaruro uzava muri iki kintu cyo mbasaba muri iyi nkwererano yo ndimo kuba yitwerezaho tuzayibona byubaka igihugu cyacu ikindi turenge amatiku turenge amakimbirane turenge ibiki ahubwo tugaragaze kubaka ikintu tuvuga ngo niyo hacaho imyaka inganiti hari amateka y'inzu yigeze ngwa umuraba unyanja mazi yigeze kuza ngo ajya ku mu gihugu kimwe ngo arengera amazamaza arasenyuka none ngo hasigara inzu imwe ngo iraho ngaho muma isigara ari imwe ihagaze ikiriho ngira ngo iyo umuntu akora record mwayibona mu gaceki mu gashakisha none ngo iyo nzu babaza nyirayo baramubaza bati dufa barire utubwire kuki mu mazu yose yo muri uyu mugi yasenyutse ariko inzu yawe igasigara nirihe banga wakoresheje arababwira ngo ibanga nakoresheje nubahirije amategeko n'amabwiriza y'imyubakire y'uyu mugi mezire zimbaho bambwiye gukoresha nizo nakoresheje sima bambwiye gukoresha nicyo kigero nakoresheje ibi byuma bambwiye guko nibyo bintu nakore ubutaka bambwiye gufatira nibwo butaka nafatiyeho rero ndashaka kubwira abantu twubakira ibintu byacu ku musingi kuko ijambo ry'Imana ryo ritubwira ngo hari inze byiri zubatswe iyubatswe ku rutare nibatswe ku musenyi ndagira ngo mbabwire ikintu cyubatse ku musenyi ntabwo gisaba imbaraga kugira ngo gihirime kugira ngo iyo nzigwe ntabwo biyisaba imbaraga ariko ikintu cyubakiye ku musingi ikintu gisakawe n'inkingi cyice ku nkingi mwikoreza ipira ndagira ngo mbabwire icyo kintu niyo hazi bingana bite bicikubitaho bikagenda turebe imodoka ya benze imodoka ya Toyota niyo yazi kagonga benze sigara ari benze icyuma cya benze icyuma cya ngirova gisigara kikiri hariya icyuma cya pejo gisigara kigikomeye ndashaka mbabwire bene data ibintu byacu cyangwa se ijambo ry'Imana ryo tuvuga cyangwa se nibindi bitekerezo byubaka tubyubaka ari igitekerezo cyubatse ku rukuta rw'amabuye cyubatse kuri fondasiyo y'amabuye niba igitekerezo uvuga ndagira ngo mbabwire bene data ushobora kuba uzi ko igitekerezo utanga ari cyiza ni wowe ukizi buryo cyakubwira n'uwari we wese ukubwira ucyumva ukajya ugenda akakubwira uko yacyumvishije wasanga hari igitekerezo hari uwo cyubatse hari n'uwo kitubatse hari uwo donko icyo dusaba ni ukugira ngo buri muntu wese yumve mugenzi we amwumve muri context nziza itari kumucarenginga itari kumuca intege itari donko igitekerezo
gitekerezo buri muntu wese atanze kiza cyubaka tukiyoboke tukiyoboke nje ndagira ngo mbabwire umuntu wese arakuze nkubuse wanzana mu gitekerezo cyo kwanga mugeze nkakikwemerera gute se wenda muri conference nakwakira ariko ntabwo nagikora ibyo ntabwo nabikora umutima nama wanje ndawuzi cyo ntegeka untegeka gukunda mugenzi wanje untegeka gukunda uwo nduta unduta nabibabwiye njye ngenda kubasaza yesa shimwe cyane nsezerana nasezeranyijwe na bishop John Rucyahana ne wansezeranyije ne wampaye amasezerano ariko yandazisha yampaye bibiliya arambwira ati iri jambo rizakubakira arambwira ati iri jambo rizagufasha arambwira ati iri jambo rizakuyobora rizafasha urugo rwawe rizafasha umuryango wawe rizagufasha kugera ku bukire rero ndashaka kubabwira nitujya mu ijambo ry'Imana tuku buri myemerere yose dutegeka gukundana yaba imyemerere yo muri mu ba muzirima yaba imyemerere yo mu ba yo mu bakristo yaba imyemerere yo mu ba itwemerera gukundana itwemerera kuba umuntu umwe bene data urukundo ntabwo rugutegeka kwanga mweneso turi mu gihe kigoye nyamara abanyarwanda abumva ururimi tuvuga turi mu gihe kidusaba gukundana turi mu gihe coronavirus iraduhinyuje turareba uburyo reka dukundane tugaburire n'abantu bacu reka dukundane tugaburire n'abaturanyi reka dukundane buri muntu wese cyafite asangire na mugenzi we ntabwo ari igihe cyo kuburana n'umumpaka ndababwira nk'umushumba ndababwira nk'umuntu ureba ibyo utareba nje mfite amaso arimo kureba ndebesha amaso y'umubiri ariko n'amaso y'umwuka arareba ndakubwira igihe turimo n'icyo gukundana igihe turimo n'icyo gufata urugendo ukegera mugenzi wawe ukamubwira cyangwa sukana mu telefone ukamubwira uti I love you I can support you hallelujah ni kintu imana ni kirimo kudusaba imana iradusaba kugira ngo tuvuge neza ntabwo idusaba gutongana imana iradusaba kureba kure yabaga mwabonaga icyo mbona yabaga mwumvaga icyo ndimo kumva aka kanya wamenya ko imana igusaba gukundana wamenya ko imana igusaba kurenga amacakubiri ukuba ku Rwanda ukuba kejo hazaza ukuba ku bunyarwanda imana ibaho umugisha reka dukomeze duhamagara abashumba reka dukomeze duhamagara itorero reka dukomeze duhamagara abantu bayoboye imiryango ishingiye ku myemerere ku myizere reka tubahamagare kumanika amaboko gukora za asosiyasi gukora amagurupe turushaho gusenga turushaho kugaragariza imana imbaraga z'Imana muri iki gihe turushaho gusenga nibwo ubuyobozi bwacu buzavuga ngo aba bantu bafite Imana nibwo insengero zizakinguka reka dukomeze tunashishikariza abantu kwirinda iki cyorezo bene data abari hirya abari mu mahanga yakuri abari mu bihugu bitandukanye ndabasaba dukundane ndabasaba dukundane nta muntu wantumye kumuvugira nta toro rya ntumye kurivugira nje ndabivuga nka brother Rwema Fidel ninzi mwene so Rwema Fidel ndabibasaba reka dukundane reka tugire ijwi rimwe reka tugire ijwi rimwe ryo gukundana ryo kubaka igihugu cyacu reka tubasabe kurenga mu nyangire bene data nidukundane intore imenye ngo intore ikintu kibi kirazira ku ntore iki kirazira tabu kirazira karenga uruswa na karengane kirazira ku ntore kwanga umunyarwanda kirazira kwanga igihugu kirazira iyo ni politike dusanga muri bibiliya itubwira gukunda abatuyobora igadutegeka gukunda igihugu reka turenga ibibi byose byaba byarabaye byaba byarakozwe ahubwo twubake u Rwanda twifuza message yanjye nyirangirije aho ngaho mbabwira ngo twubake u Rwanda twifuza twubake u Rwanda twifuza bene data abayobozi dukeneye uruhare rwanyu mu kudushishikariza ubumwe n'ubwiyunge torero ry'Imana mukeneye kubaka ubumwe n'ubwi kubaka imyemerere ishingiye ku rukundo
abantu bagakundana muri misa zitangwa mu masengesho atangwa hirya no hino mu nsengero mu musigiti dutange message yo gukundana dutange message yo gukunda mugenzi wawe nkuko Kristo yabidutegetse aho impfubyi iri uyisange aho umupfakazi ari umusange aho babaye wese ari umusange nibwo tuzamenya ngo iki gihugu ni igihugu twifuza koko kuraga abazatuyobokejwe imana nibaho umugisha reka ndangize imana nibaho umugisha pase urakoze cyane rero turagushimiye kandi ku kiganiro kiza baduhaye n'ubutani tugikenera twizera ko tuzakubona urakoze cyane murakoze namwe